Ntara y'Amajyepfo mu Karere ka Ruhango, umusore akurikiranyweho kwica se akagerageza kubigira nk'aho yiyahuye. Mu Karere ka Ruhango, Umurenge wa Bweramana, haravugwa inkuru y'umusore ukurikiranyweho kwica se umubyara, nyuma akagerageza kuyobya uburari ashyira umurambo we mu mugozi kugira ngo bigaragare nk'aho yiyahuye. Ibi ngibi byamenyekanye nyuma y'uko abaturage muri kano gace basanze umubyeyi amanitse mu giti, ariko bakeka yuko yaba yiyahuye. Nyuma y'iperereza ry'ibanze byaje kumenyekana ko yaba atiyahuye, ahubwo ko yaba yishwe n'umwe mu bana be. Amakuru aturuka mu baturage avuga yuko umuryango wari umaze igihe uvugwaho amakimbirane ashingiye ku mitungo n'umusaruro w'ubuhinzi. Bivugwa yuko nyakwigendera ajyaga afata imyaka maze akayishyira umugore yashatse bwa kabiri, ibintu byatumaga abana be bavuga yuko bayeho nabi kandi barahinze. Bamwe mu baturage bavuze yuko uyu musore afashe icyemezo gikomeye nyuma yo kumva yuko we na bagenzi be bayeho mu buzima bugoye, mu gihe se we yashyiraga imbere undi muryango. Icyakora iperereza ryo riracyakomeje kugira ngo amenyekane mu by'ukuri cyabayeho. Biravuga yuko uwo musore akimara kubona se yapfuye yaba yagerageje kumanika mu giti kugira ngo bigaragare ko yaba yiyahuye. Bukeye bwaho nibwo abaturage babonye umurambo wa nyakwigendera umanitse, bahita batabaza ubuyobozi. Ubuyobozi bw'Umurenge wa Bweramana bufatanyije n'izindi nzego z'umutekano bahise batabara. Uwo bakekwaho kino cyango yagerageje gucika, ariko aza kuza gufatwa ashyikirizwa inzego zibishinzwe zirimo polisi ndetse n'Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha RIB. Kugeza ubu ngubu iperereza riracyakomeje kugira ngo amenyekane neza uko byagenze n'icyo amategeko azemeza ko byakekwaho. Inzego zibishinzwe zibutsa abaturage kwirinda amakimbirane akabije no gushakira ibisubizo mu nzira z'amategeko aho gufata ibyemezo bikomeye bishobora no kubakurira ibihano bikomeye. Iyi nkuru kandi yongeye kwibutsa akamaro ko gukemura ibibazo by'imiryango hakiri kare no kwitabaza ubuyobozi igihe habayeho amakimbirane, mu rwego rwo kwirinda ko byagera ku ngaruka zikomeye nk'izi ngizi. Ngaho nguko rero, uyu musore akaba akiri mu maboko ya polisi mu gihe iperereza rigikomeje, mu gihe umurambo wa nyakwigendera wajyanwe mu bitaro kugira ngo usuzumwe amenyekane nimba uyu musore yamwishe cyangwa se yaba yiyahuye ku bushake bwe. Nanjye ngira ni nkora subscribe nimba rugamije kuri iyi sheni. Njye nacyari Obi na ngini Obi Time News, mu Ntara y'Amajyepfo, mu Karere ka Ruhango, muri Bweramana. Obi Time News.